birambangamira abari kuncumuza cyane no se unafasha amahitamo kujya muri Islam ntabibona ko baho habaho aba reka tongere tukaze uri kureba X Large twizere kumeze neza cyane imbere ya camera za X Large uyu munsi turi kumwe na Asia Mutoni. Asia Mutoni muramubona arakeye kabisa nkuko bisanzwe kuri swag ziwe za Asia izo swag bazita gute eh ayo swag umutandi umutandi ubundi nararimwe ni gace cyane tugize gukora na Asia datambaye umutandi natwe kije twamusanze kuri tere ya filme akunda kwitandia cyane ariko tunakubwire tuti pole kwa ni pole kwa kwa swaumu kwa swaumu rase ni pole Ramadan Karim igisibo cyiza swaumu buriya bavuga kubera yuko ufite ukuntu wihawe ugomba kwihangana n'ubwo ari ukwihangana ko babiryoshye se umeze neza ariko ibintu byagendaga ndashima Imana amen amen hanyuma Asia long time kabisa il y a longtemps Wari warabuze abantu bambazaga ati Asia byagenze gute ko cyutoma tucyabimbona kuri X Large ahubwo rarageye ubu ngubu ko wiko noneho tukwizaniye tubwire wabaga he wabaga mu mahanga Asia Mutoni rwose ndakubona urakeye kabisa ebana unajipaka nini Nini? Nacho. Unajipaka jikotori tu. Hamna kitu. Eh? Uwasangu jie ngu isiga jikotori. Ni isiga mavuta hii nga. Sivona. Urache. No, no, uku nuri kureba. No, no. Neza, neza ni ya modo. Kaba jawabu kango maso yinyan. Ni modoka. Eh, oya. Nari nanze kuvuga inga kuko wari basi nabani nk'imodoka shoranya uri kureba nk'inyana neza neza imodoka kumukireba nabi none se Asia amakuru y'igihe kinini Katarina rije nigeze kubona upostinga filme yindi n'izindi nyinshi zitandukanye n'imishinga nyine y'akazi biragenda bimeze neza biragenda Katarina namaze je nayikora kubera ikibazo cy'abakinnyi bamwe na bamwe harimo abari badahari ariko baragarutse ngubu Katarina kuwa gatatu bazongera gutangira kuyibona season ya gatanu hamwe na bazongera kuyibona kuwa gatatu no kuwa gatanu ni kwa kundi 2020 barebe amaherezo ya ari nanje ikindi rero kuri hari na filme yindi ngiye kujya mbaha filme ebyiri zitandukanye mu cyumweru hari filme yitwa Inkovu no ndatangira kwishyiraho no munsi naragomba kwishyiraho ejo kuwa mbere tubazo twa technique tubamo utuntu tugoranye ko nubwa mbere ngiye kwishyira iyo ni cyasha inkovu iyo irimo abakinnyi bashya ba digidigi nayo nabonye uyipostinga harimo ba Spelancia harimo ba Damour harimo abakinnyi ni filme nziza cyane uno munsi barayibona uyu munsi barayibona reka tuvuge uyu munsi kuko wenda ikiganiro ushobora kujyaho nejo ariko n'uyu munsi nyine ntabwo bari bumenye ngo uyu munsi nejo cyangwa uyu munsi n'uyu munsi oya uno munsi munyarukire kuri Asia Films nyine muyibone kuko uyu munsi murayibona nejo muzabona Gatarina urumva ni ibintu bigiye gukurikirana hari ikibazo windi kindi cy'amatsiko cyane wenda nasuye Asia Films mbona arasa nkaho ari pose ndende washyizemo pose ndende gute iyo kuta kugenda usubira kubora huze nago wakoraga kwa nibyo mwubwiye ngo maze igihe ntari kwa prodinga Gatarina kuko season ya kane yararangiye irangiye abakinnyi bamwe bari batari mu Rwanda harimo abatari bari mu Rwanda nka Kesha Fofo nago bari bahari kandi story nyine urumva bari bafite ukuntu barimo cyane ya hari ibintu urumva birancharinginga arasubira ku ishuri iratangira ariko ubu ngubu nyine bose harimo bagarutse harabo turi gukoresha n'abatarazi nabo tuzakomeza tubongeremo nzabongeramo abandi bakinnyi bashyashya bakunzwe ni filme nshaka kwitaho cyane kuko nayihagaritse natangiye kwamamaza izindi mbona bose atangiye kureklama Gatari natwarayibuze uratuzana izindi proje na Gatari itararangiye mbona ko ikunzwe n'abantu benshi ndavuga nta mpamvu abafana ni abami abakirana nibo dukorera kabisa umukira rero icyo ashatse uramuha kabisa niyo mpamvu rero nahise mvuga ngo reka na Gatari nanyikore niyo nkovu nyine harabo izagira abafana bayo nayo bayikunde ariko hari n'abafana ba Gatarina cyane ko nagaruyemo na yaka
bagumaga bamureklama n'ubu yaragarutse. Oh, ni bya bindi uvuze nyine umufana n'umwami, umufana niba avuze ngo ndashaka iki kintu uragikora. Eh, so n'ukuvuga ngo benshi bagiye bagaruka bagasaba ati yakana bagomba kugaruka. Bari turamukumbuye yaka, turamukumbuye cyane ko yakanahindutse afite ukuntu yahindutsemo. Sha cyane nahise mvuga nta mpamvu rero kuko hari na projet zindi ndi kumukoreshamo niyo mpamvu rero good tanije kuza rimiriro none ubwo bigiye kujya ku murongo sasa ubwo ukuntu tugiye kuganda biraje kuza kumera neza ikimbezo cy'ambere cy'amatsiko Asia ari umupasteri hano hanze wakamejeje ukunda Asia cyane ukunda Asia umfite amakuru bya njewe nibugoroba buriya nimugoroba narebye ikiganiro yavuze mbona byateje saga aya makuru shibura kutaya urano mu pasteur wi declare aravuga ati ndemeruka nkunda byarangiye anyanze byarangiye none aravuga ati byakomeye ngo yanyanze ati njewe umuntu none ndanamutamago nareba nabi ndahita mujugunya mago njewe se aracyankunda esura muzi oh ya ego narebye interview nawe yarampamagaye urumva simbizi rero nge narinzi ko neza kubona interview ariko ngo yanyanze ngo none yabivuyemo nabonye ari gukomplaininga avuga ngo sijye ibiki n'ibiki ngo ari umupasteur we wundi wavuze ko ngo kuko ari umukristo ngo bizamugora kuba yagira kuko ari umupasteur ngo ushobora kutamwemera nta nubwo namwemera ariko niyo aba atari umukristo niyo aba ari umupasteur oya nago namwemera ko ari mubi oya nago buru ariko nuko nyine mfite undi muntu nkunda ya se uri abu pasteur nago ari kuvuga none se amura namubeshera ku pasteur nago avuze ko ashaka ko dukundana ngo mu akubwira ko ukunda urukundo rumeze gute no kandi nge nari bishobora kandi nge njya mbona ku macyano bavuga ngo mu pasteur warwariye indege yasiya nabyo nabonye nge ibyo ngibyo yaraguhamagaye rero muraganira no yamamagaye ikibazo cy'uwate ampamagara atabintunguje akanshira mu biganiro byo bari gukora atanambwiye nzo dore se ukoze ubusesenguzi cyangwa se usesenguye ubona pastor kubera iki nyine muri no minsi agukunze cyane ntabwo mbizi ni ubizi nari nzi ngo bibura mu haraganiriye oya yamamagaye ari na live mu kiganiro abina arakubwira ati ni urankunda ndamwangiye mfite boyfriend none hala ngo nagwa wase mu murokore ndavase ngazansengera ngo mbe umukristo ndamwano aguzisengera ndashaka none icyo kintu tukigarukaho gatoya ese birakubangamira birambangamira abari kuncumuza cyane none sunafasha amahitamo yo kujya muri islam ntabibona ko habaho aba kristo ni ku rwango ngo yaraguhamagaye arakubwira ngo arashaka gusengera ngo ushiduke ubaye umushinduke ngo mbumugombe mu Kristo ngo kandi ngari kubona ngo nzarongorwa n'umugabo mu Kristo none se iyo ubona wenda sometimes wenda kuri social media ku mbuga gutya wenda abantu bagu wenda tuvuge ko agukunda ntabwo tuvuze ngo agukunda muri ubu cyumuntu uno ariko uri umuntu ufite izina ubifata gute ari ubwo bikubangamira ku buryo waba wicaye oya ikibi nuko ushobora kumbuga nabi cyangwa ukabikoresha mu bundi buryo butari bwiza wenda nk'ibyo ngibyo ushobora kumbangamira mu mpande muri buryo bumwe na bumwe ariko ntago bimbangamira kuba umuntu ashobora kuvuga ko nkunda afite umuntu wese afite uburenganzira bwo ikibazo araguhamagara nyine mu biganiro atambwiye ko ari live nkamubwira ibyo nishakiye cyangwa nkanamubwira nabi kandi bigato abanyamakuru nizo story baba bakeneye bagahita bavuga ati yamubwiriye nabi mu kiganiro urumva rero nibyo bibi ariko kuba nkunda cyangwa kuba n'uburenganzira bwo kunkunda none se yase kubangamirwa kuki utigeze ufata iya mbere uvuga utureka muhamagara kubona wari ubonye nimero zimubwira ati rero pastor mu buryo bwo nimero nigeze saving ko birambangamira wenda nta nimero nigeze saving ariko n'ubu ngubu amumagaye nkumva nyine nuko adaheruka kubikora yanabanza nkamaze uri muri live cyangwa ibiki urumva cyane ko ni nawe birambangamirwa ugaceceka oya mbangamirwa se nagaheruka kumpamagara okay ubwo nabyo wenda cyari mu bibazo numvaga nshaka kuza kukubazaho ubwo numvaga ko wenda ari showbiz wumva nta kibazo ariko urumva wenda isubiye inyuma sometimes wenda abandi bantu b'abafana bawe iyo barebye cyane cyane wenda ibiganiro biri gukorwa bo ntabwo baguhamagara bakubaza ati barababara cyane hari abenshi bakomaga kuko si ibyo kubana musubiza akenshi ndi bakomiti ngasanga nyine bamubwiye nabi abandi
arabantu bajyo hari n'abantelefona ngasya ubwo rusenge cyane bira nibigeragezo urumva wasanga ari nibigeragezo nta no wamenya all right twite tugaruka inyuma ho gato yarukomeje kuri yaka asia yaka abantu baravuze bati muri Katarina baramukeneye habaye negotiation ubu ngubo abantu bazongera bamubone muri season oya nta nubwo regana namwirukanye ahubwo yitwaye nabi ndamureka nyine bamuhaye pause muri season ya gatatu arimo nta na season nimwe yakatarakinamo season ya mbere ya kabiri ya gatatu ni ya kane ni ya gatanu aje kujyamo ahubwo muya kane harukuru twagiye gukina like ngeze nko kuri season ya karindwi yaka nyine yitwara nabi agira imico itari myiza ari kunywa inzoga nyinshi tuya dumutegereza kuri set tukamubura ndangije mita mvuga ngo reka mbe muretse abanze shira ubwenge kugira ubwe azahita wazamubona ko ibyo akoze ari amafuti nyine nabona yisubiyeho nyine azagaruka aho nyuma yabyo mbona atangiye kwagumije kunsaba imbabazi ibiki n'ibiki mba muteguye indi hari proje yindi ndi gukora yitwa long distance ni filime nzakorana n'abanyamerika n'abanyarwanda baba muri Amerika tuzayikorera mu Rwanda no muri Amerika nyine nawe azayikinamo ya kandi ntangiye kumusha noneho nyuma numvaga nshaka guhagarika Gatarina mu gatoya cyangwa nayireka burundu ariko abafana bagumije kuyinsaba naka kandi yansabye imbabazi imbona yarahindutse imico ye yaka nta nyine mbona yabaye umuntu utandukanye n'uwo narinzi kera mitamba why not nta mugarura kandi abantu bamukunda buriya yaka yo yigize nabo abantu baramwanga ariko hari ukuntu wa mugora mu nzira nziza kuko ari talented nyine abantu bakunje bakamukunda all right nuko ngo urumva ku bafana benshi batandukanye ba Gatarina cyangwa se abafana ba Asia ndetse na yaka bari bamaze igihe babona yaka wenda batari kumwe na Asia bavuga bati byagenze gute urumva ko ibintu biri mu nzira nziza kandi usibye na Gatarina n'indi project yitwa long distance bazababonamo ndikumva ufite projects nyinshi izi projects ugiye kuzimaneginga gute none cyane cyane kuri iyi ngiyi yitwa inzozi watubwiyeho cyane projects nyinshi urumva ufite filme muri uku kwezi nkozemo filme enye ari short movie ndangije yitwa Wedding Dress nayo ndi guteganya kujya mu festival atandukanye hari iyo inzozi no inkovu sorry ni inkovu nayo ni filime imaze iminsi ndi gukoraho urumva ni filime nayo igoye ni seri hari Gatarina nayo ndi kuyikora n'ibintu bibiri filime zawe kandi uziyandikira nyinshi ndaziyandikira noneho hari na long distance yo ndatangira kushutinga muri mu byumweru nka bibiri mu gihe cya zamani tuganira urabyuka ko abantu kenshi na kenshi bakomplaininga aho bavuga bati uri kutubeshya uri kutubwira ibi bintu twajya kureba tukabibura tukabura ibi n'ibi none ibi bintu ndikumva ari byinshi ntabwo ibintu bishobora kuzagira gutyo ugasanga biri gutuma haza mama conflict bavuga bati watupromisinze ibintu na promisinze ngo ntibime filime nabizezaga narazibahana nimwe negize mbima ahubwo wenda ntago nazibahereye kugiye nka Gatarina namamaze hafi ukwezi kujya gusha batabona episode nshyashya urumva nari ndi kwisuganya gukora nari ndi gukora studio ubu nakoze studio yanjye niyo mpamvu bitazangora ufite studio ubu ndi ni nkaho production ndi kuyikorera muri studio yanjye niyo mpamvu bitazangora rero cyane izo projects zose nzazikoraho mu buryo bworoshye kandi ikindi kintu nabona wenda asi batugarutse inyuma tunavuye no kuri ibyo ngibyo byose wenda hashize igihe kinini cyane ariko ku muntu utari buze kuza kumenya ukuntu akureba nkanjye uri gukureba gutya uri kuri tayi kabisa ya yindi bavuga ati umuntu yafashe regime ya fresh usigaye urya ubanza urya indi musaa munani mbabarire ko ntungana ubanza asi yasigaye nta munsi n'umwe ndafata regime nzambara amabubu nubwo ngo amabubu nuko wayambaye umuntu ashobora kuba wagira ngo wenda uri munini ariko regime kabisa umuntu arabona ko wayifashe mani buno kanyange buriya byawe nishime yowe Nago nyamara nabonaga bibiri gukora cyane kabisa umeze uri kuri tayi wasanga ari swom hanyuma noneho asi turi mu gisibo kandi mu gisibo nabwo kenshi na kenshi tuvugisha ukuri ibintu nk'uko biri ijana ku ijana mu gihe cya mbere twagira gutya tukabaza asi ati se asi bimeze gute ariko ubu ngubu binabaye byiza cyane navugishije ukuri ko hari umuntu abantu bakunze kubaza cyane abakunzi babo benshi bakunze kubaza ati asi azatwereka umuntu ryari bimeze gahunda zimeze gute gahunda se mubereka yewe abantu barazakuvuga asi ya Esia basi group
ejo bundi twabonye nuze yagiye go bagiye go propose ingiro muri Tanzania nde cyangwa nago ragaribye nabonye mu mukuriza nde uyu ukina muri muri Seburikoko noira iyo microphone ugira gukira zazana mu bintu bya koko nago si wabonye noira ikintu yagiye muri Tanzania bakanamukorera surprise ndakeka bamwambitse ibintu byijanye n'ama fiancée options Asia wa konzi bawe. Ndiye nkora ibintu kuko ndi yabikoze. Oya nabo oya turi kubaza kubakinyi ba filme. Nose nbigire ne. Nine ubu ngubo bakunze aba ari kwita ajya kugura imeta ejo bundi Dubai nzayi yambi. Warubaza iminsi ariko waratembereye kwanza by the way. Nari mara oya nigeze kugenda aho gato muri festival kunagarutse. Ariko ubuzima bwanjye cyane bijyanye n'umukunzi yazukunda kubwija. Nago mbuhisha mfite umukunzi nose mpisha iki? Urabona umukinnyi wa filme nawe umuntu public figure none se nkuri mfite umukunzi kandi ndamukunda cyane none mpisha iki ubwo wallahi wallahi mfite umukunzi se bona nawe ngira oya ikibazo si icyo gicyo ikibazo urabona project zawe zibari nini cyane buriya rero abantu babebereba gutyo bakabireba mu buryo bwo kuvuga ati zi project zibaye z'umuryango noneho zacu dutumbagira n'ukuri nyine ko harigeze zabize umuryango ubunda cyazi gukora ngiye nyine nyine ariko tuvuze ngo ase ari mu bakobwa birwanyeho twaba tubeshye ndakirwanaho kandi eh kuko urumva uburyo ibintu byo wabipanze ko bishyira ku murongo byo bla bla ni sawa cyane ureba gute cinema muri no myaka dusubiye inyuma mu minsi yashize hari ukuntu abantu mwakinaga cinema kera kera giye mu gikina cinema zirangira bari baranze kwinjira muri izi ngizi urumva filme bari bananze kwinjira muri ibi ngibi bavuga ngo ni bya YouTube bla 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 ariko this time sigaye mbabonamo ubona hari changes ziri gukorwa no no se bundi kare ryose uko ri hari no se yava mu mwuga yatangiye natwe ibintu uko nuko tubikunda YouTube ntagari soko nge navuga narambirizaho nk'umuntu nk'umu filmmaker no ntanubwo ari soko na targetinga ariko kwa kare ryose uko kanyari hari tugomba no kuguma twereka abanyarwanda ko tugihari ariko still ntagari yo focus focus turi gufocusing ibintu binini cyane ari ukuntu bamwe bajya kuvuga ngo za festival yes izo nizo filme zikuvana kuri level imwe zikakujyana ku yindi ariko za YouTube ntago nziko yambana kuri level ndi kumwe nshire ku yindi cyane ko sinzi ntago nzitute nyine turafite ukuntu nyine natwe tugufasha ariko nta ase ikibazo ni iki ikibazo nuko ari YouTube ikibazo ni iki je simba nsobanukirwa neza kuko kenshi rakenje uzasanga abantu benshi muri iki gihe basuzugura cyane cyane filme nyarwanda amasizi uzimamvu se nyine umuntu wese araza gukora filme ya fake yo yishakiye nonese abakora difference nyine bagakora inziza kuki zo tutazibona kandi zihari zirageze hari kuri YouTube ari zihari nonese kubera iki nyine imbere zo zituma zose noneho zisa uzi kibazo se nyine gituma habaho nyine iyo vague y'ibyo bintu byo kumva ko filme nyarwanda zisuzuriguritse haraza umwana aturuka haraza ne filme ifite imeze uko yishakiye nyine ntiyayiteguye nta kintu na kimwe nta kintu yateguye agashiraho hakaza undi agakora filme yavunitse akayishira kuri YouTube hakaza n'undi nyine abantu umwe yareba ya filme mbi yareba n'inzizi nyine akavuga za filme noneho yakoze ibiki nicyo mfana filme byo mu Rwanda nta kigenda nta kirumva akabatangiye kubica amazi none se wenda nyine ko wenda Asia ko umaze igiye muri filme kandi ufitemo na experience nini cyane aba bana bari kuza mukabona bari kwinjira mu kibuga bakaza bakora ibintu byabo mwebwe nk'abari muri cinema kandi mushaka gukora ibintu byiza mugira uruheru hare mu kuba hugura no kubereka inzira bose bakeneye kwiga kandi kindi burya nubwo bavunitse amugana utwo tuntu badubura nta projet bantoye nabo bavunitse mu rugo bakagoba bakabikora ku rwego rwabo bavunitse filime ziravuna n'utwo no wafashe telefone agakamera editing akagira icyo yavunitse urumva rero hakaba tagize cyambere nyine nuko bari bamwe uvugana nabo bakubwira ati njewe nahamagaye kanaka ngo nyine muri filme arananira mita mfata umwanzuro wo kwikinira ariko noneho nyuma ndamuhamagara ndamubwira ngo namwe amahugurwa gatoya menye ibintu ngomba kugendera ngo amahugurwa natwe rega nonese kamaze ngo wende ushobora kunsaba kwambaza ino filme yange urabona gute nkakubwira ibi nibi nibi wakosora ibi ariko ibyo kumpamagara ngo asiya wankiniye muri filme cyangwa asiya wambare ukamfata filme yange ukayisha kuri YouTube harajya abajya babinsaba ngo mbashe kuri YouTube channel yange kandi bafite standard ya filme ntashobora gushiraho niyo waba uyimera ubuha n'abazimera ubuntu ariko nkabona hari abafana ndi butakaze kubera izo filme ndi gukoresha nyine mfite abantu baba basubscribinze kuri channel yanjye bafite na karite y'ibintu mbahereza
nubwo bitari ku rwego nanjye nifuza ariko kujya kubivangira ukajya gushaho ibindi ni kibazo abo rero bajya bansaba gutyo nta nuko ngo nico gisubizo nabahereza ahubwo ikintu wenda nabo natwe namahirwe wenda tujya dukora workshop dutonya sibyo ko nako tudafite skills nge nkanje n'urugero rwanjye ntabwo mfite skills ihagije muri cinema ariko skills nange najya gufata nkajya guhugura abandi oya ariko umwe usangira ubumenyi umwe nyine ariko uje ukambaza ngo ibi nibi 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 bicye mfite nziho nabigusangiza ariko ntago nange najya kukwari byinshi ntazi ibibazo byinshi na technique cyane cyane bijyanye na cinema tuvuye muri bya bintu bivugwa muri showbiz umuntu akibaza nanone abafana n'abantu bamwe na bamwe muri industry yaba muri muzika n'ahandi bakunze kuvuga bati abakinnyi ba filme cyangwa se n'abakora amafilme mu Rwanda abakora cinema abakora izi tubona kuri YouTube batwawe n'amafaranga cyane cyane batakaza umwimerere mbere ngo ari ukuntu mwagira gutya mugakora filme irangira ngo ubundi abantu benshi bakunze kuvuga ngo filme zagarukiye nimba ari kuri ya yindi yitwaga Marira y'urukundo sinzi iyo filme ishobora kuba yaragarukiye bavuga ati nago nyibuka neza oye kera kintu cyabagaho habagaho content nzima umugakora filme ikaba ari filme story umuntu akareba story ku buryo umuntu ayumva story ra nk'intare y'ingore yaryanditse nyine ni bwa buzima abanyarwanda bakunda none se urabyemera nawe icyo kintu ko umwimerere watakaye warata nange nabyiheraho ngatari nase niba yararangiye ariko turacyayikwedura mpamvu se ndanayirangiza abantu nibemera ko yarangiye bakambwira kutaduha ibindi bice urumva nabo bakeneye kuguma barebe ariko uruki rero Asia kugira ngo Asia yifate rimwe shooting filme ifite wenda niyo saha n'urugero kuki se kuri YouTube se ukuramo cyangwa se ukanayiselinga n'amatelevizi regara hari filme y'igice isani igice amafaranga amafaranga itwara kuyikora bingana no gukora sezo ya episode 12 kandi ubwo icyo gihe urareba ukavuga uti isoko dufite ni YouTube none aka kanya nyine iryo mu Rwanda sibyo wenda na TV series nyine hari televiziyo nabwo sibyo televiziyo Rwanda yonyine itanga amafaranga nyine ni nayo yatanga kwanze nta yindi nzi abandi baratanga ntabyo nzi urumva ama filme hari mu gihugu ni menshi cyane kubona rero baza bagahitamo filme bahitamo naho wenda nabo ntago wabarenganya bafata imwe ebyiri turi abantu mu ruganda nk'abantu ijana ubuse bafata filme zacu twese ubwo tugasigana isoko ry'iki rya YouTube n'abantu bashaka kwiyangaje bagakora filme ziri international ariko hari igihe bavuga ngo passion iyo ufite passion ku kintu hari igihe ushobora kwita ukavuga uti nacyo kwera urukundo reka Asia mba producing za filme imwe ibyo nyine wabikora ibyo wabikora bakore rimwe byibura babone ko ntigeze nakazi niba bimara bakumarira iki se bikumarira iki at least wenda ibyo ngibi biba wari bavuga ngo twarwa cyane cyane uzi ibyo bintu njya nkora nyine wenda ndemera nka heba nka homba nkora filme ariko ndi gutargeting iki isoko mpuzamahanga azo festival nyine ako zo festival kenshi benshi bakunze kuzivuga ariko ntabwo tujya tuzibona bo ntabyo uzi hari abantu benshi mu Rwanda bafite ama award ya danje bagiye babona Awards zizana amafaranga ariko kuko nyine zizana amafaranga pana buno bo award bwo mu Rwanda duhereza ibiti ariko nayo ni recognition yo bakurikora nyine ariko bese ibyo nibyo dukeneye ibyo biti ibyo nagena nkana bigura muri TED mir nka byimanikira ukeneye ibiti n'amafaranga ibyo dukeneye ibintu bibyara amafaranga urumva kuko ubu ngubu niba muri umuntu atwaye award akajya gushaka isoko hano runaka yavuga ati ngena atwaye award iyi niyi nabyo rega ni recognition award natwaye ngewe nzigera mu 10 ariko ni CV CV se ndayib deposa kwandi CV ishobora kugwibira koko oya grandi bone ndujye ku deposa CV ya award 10 nabo ariko ubone ishora mari mu Rwanda rimeze gute cyane cyane ku bintu bijyanye na industry ya entertainment ya cinema yaba tugaruka muri cinema ko niyo turi oya hari hose ntaryo ntago abantu abakire ntago barumva ko ibi bintu byabyara uzi ibindi bihugu nka Nigeria cinema yaho niri mu rundi rwego rutaba none se ko ari mwebwe bireba Asia kuki mudakora izo changes amafaranga dufite twe turakora ibijyanye n'ubushobozi bwacu niyo mpamvu filme zo mu Rwanda zaguma kuri za revo nyine abashaka abazungu bazajya bava hanze baze badukorera inkuru zacu kuko twe tutabona amafaranga guproducing ibyo ngibyo usanga inkuru zacu zirukorwa n'abazungu abazungu inuze stories zarabushiranye
baza muri Afrika bakaduda ufaranga tukajya gufigira muri filme zabo zarebe na filme zabo muri kije basigaye bakoraniye na ibintu ibintu babakwiye ni ibintu bavuga ngo ngibivejuru ngibikinkuru zarashize ariko twe dufite inkuru z'umwimerere nziza twakora nta nubwo dufite inkuru nyinshi nyamara bazi bari kuza se simba benshi ntabwo ujya umva ngo haje abantu baje baturutse na filme runaka bari gutanga ku isaha amadorari ijana kandi twebwe ijana ushobora kwemba muri sezo yose mene nibyo ndi kukubwira ngo filime ntago twe turabona ubwo bushobozi ni bande se bibireba cyane ni bande wenda twabwira kugira ngo at least habe mo changes n'abantu ngo badushinzwe ba federation ntacyo bakora federation yacu se dukongeye ngo changes nge numva zagahereye kuri wowe asi kuri njye bese gute ngenda ndamva nkubwe nkora uko nshowe ibyo nkora umva ko mba nikozemo ibyo nkora byose izo filime shawe uzi kuri YouTube se nungu kamanga bakongeza nabandi buhoro changes zikaba industry erega filime ya industry hari narazi ko dukora izi filime ngo YouTube ngo tubone amafaranga menshi ntayo nta nubwo ari menshi nako tuba twashoye ntago tuba twaje ngo twabiteretseho ngo nka wende iki kiganiro cyawe ndi ubwunguke gutanzwe nako harimo investment ariko filime oya nagushoyemo ubu ngubu se ako ibimbijana urabitse macyo yase uruba no kwango wasire ariko ikintu kimwe nari ngubwiye ko ari wowe bigomba guturukaho nuko nutakora changes ugacije kuvuga ati ah none tubona ari ibyo ngibyo gukomeza gukora ibi ngibi abacomplaining bazakomeza bacomplaining abanyamahanga baze bafate industry bayikoreye icyo bashaka bazana abadirector babo bazana ibikoresho byabo usanga abadirector dufite mu Rwanda nibazazamuka mu ntera kandi nibazarya ariya amafaranga cyambere dukora twebwe nka twinyine nk'umuntu nagira nk'inama wenda nka filmmaker abagenzi banjye bumva ko sinema shaka kutuvana ahandi katugeza ahandi nuko twakwikura mu cyakintu cyo gufokasinga ngo kuri YouTube utekereze ngo filme nkora ni ya YouTube ngo nagiye kunywa ngo nubonye agaserikeza ka YouTube ahubwo wa mugani ufata imbaraga zawe utekereze kuri filime rega ubundi business abamo kohomba no kunguka homba homboka ukore filime nziza nawe wumva ko wa proud yayo wa screening ugatumira abantu ukavuga ngo nange iyi filime ni nyarwanda ukumva uri proud urumva uyikore ntabwo ibintu byo screening wenda ushakisha amazi ushaka screening ibyo ni inzozi rega nanga ngo ku screening mu Rwanda ushaka gushaka nana oya ariko no kugise uta screening mu Rwanda nina mu Rwanda ibyo nitwe tuzabizana ntago mu Rwanda se ntago turakunisha abandi bagera gutuka sanga muri Nigeria bakoze ni nuze ya data oya ngina giye mu screening hatatu Tanzania bantu mu muziki nibimeze u screening amafaranga bayinjije uzko yinjiza amafaranga nka miliyoni wenda na ana wibeje ukajya gusikininga tare n'abo bate tutu ninde ubwo nge nakoze screening ya filme itwa GB imwe nakoresheje mu Vincent Kigozi ariko abantu nabazi binjiriye ubuntu kuko narabo erega ikibazo cy'ambere ari nge nabuza bakiriya ndabwa mwize basi kuntu mbone byuze n'abantu rero uzano bijya bipfira ntago tujye benshi ari giye nk'iyo screening umuntu ari kwibaza aba yibaza ngo ni ibiki kavuga ati nk'ubu ngo bari kumbwira ngo nago nagaruka ngo ni anamenye ibyari byo nibyo byose mugomba kujya mubisobanurira abantu oya turabibasaha nabo babize ariko abanyarwanda ikiri umuco wo gutezenya imbere ntago bawuze nta nubwo bashaka kuvuga abashoramari dufite abakire mu Rwanda nta nubwo bashaka kuvuga ngo reka duteze imbere sinema ahubwo twe twirwanaho nkanjye cyangwa uko nkunda filime mu marasi ndimo nkanashora yewe nkanahomba bajya baguhamagara se bakure ngo ndashaka kukumenyamariza akantu kuri Gatarina bakakubwira ngo ibintu bijana uzaba ufanga mbwira iyo ngiye kunyamamariza rero wambwiye ngo mwamamarize ngo nshisha arambwa muzajya ngo 50,000 namubwiye ngo 50,000 iransetse urumva amafaranga tuba twarashoye ibiki ngo namamaze ku 50,000 kukanimaje nyine abantu izo mayini ubukwese tujya muri business 200,000 koko ubwo koko urumva nazatera imbere 200,000 atakwishura n'umukinnyi ubwo urumva yamarira iki so ni ukuvuga ngo imvune zirahari abari kureba ibiganiro abari kureba filime abanyarwanda bakina n'ukuntu babikora bazabona zimwe na zimwe wenda zisa neza zihagaze neza ariko nimbamenye ko wenda ziba zirimo igishoro nk'izo ngizo bavuze zitambuka kuri televiziyo ziba zirimo amafaranga investment yo ku rwego rwiza none se televiziyo yagura filime itari nziza amateleviziyo mu Rwanda nayo yige kugura filime ntabwo ikibazo kukiba tumva televiziyo dufite televiziyo zigira muri zingahe mu Rwanda nyinshi ariko buse nta n'isoni bibatera kubona televiziyo Rwanda ari igura filime nyarwanda izi televiziyo ujya kubaka aho filime akakubwira ujye uyizana ngo ushiremo ngo uzishake abatera nkunga cyangwa se bakakubwira ngo urayishyura angahe kugira tubishyire oya rero kuvuga ngo izazenyishireho ubuntu ngo ujye wishakira abatera nkunga bamamazamo
urumva ko dufite inzira ndende rero YouTube ni ryo soko rero niho niho rero mureke kuri pinga rero nyine ntago turi pinza niyo mpamvu rero tuzaguma abantu babona karite mbi kwako atekereza gushora miliyoni 50 cyangwa 40 ingaya kuri YouTube atazagaruzamo ubuse wakore wabukorera iki nibintu bikomeye cyane ukore ubikwa ruje se rufasha abantu birebere ariko passion icyo giye ukorera urukundo passion ariko passion kuryo ufata usogo akuwajure urukundo kuryo ushora miliyoni 50 kuri YouTube ntuzabonemo n'igihumbi cy'idolari urwo rukundo rwa kukumana ndibaza ko ni ikibazo gikomeye. Okay, twavuze rega tugusure rero Asia cyane cyane ikintu twa njewe sometimes arije bina bitanangwa neza twari tufite amakuru yo kukubaza kubyanira na Yaka ariko turumva ko Yaka ari muri project ibintu bimeze neza abantu benshi bakumbuye kukubona uri kumwe na Yaka uri kugenda umukura utuntu gutya akunda wegera gutya ukamubwira ati Yaka masimona ko naruhutseho Yaka agiye kunsaza wari wabyari cyane kikakunanira kikajya kigutesha umutwe rwago Yaka yari yaragiye kugusaza neza neza ariko muraganira muravugana kandi yarari gukina ejo hano muraganira rero bari kureba X Large bamenye ko ibintu bimeze neza cyane agatangwa aho film igezweho kuri ubu ngubu kuri Asia Films ni Inkovu baratangira kuyibona ya gati Inkovu igiye gucaho none aha mukanya ariko ari yindi yagiye Online Love umva nkubwira abantu bahora bayimbaza sha byarangu nayishizeho abakinnyi bose baraburana ndaburanda babura ikindi babye ndabanyibuka n'abantu baraye kandi mbere nkihishira abantu bari barayanze bari barayanze barayanga baranga nsinyiretse nsinyihagaritse mbona Online Love batangire kwikunda kandi noneho irimo abakinnyi benshi kongera kubahuza barimo bakanyombya abandi bose mba nyibuka yari story ryose so nuko ngo ku Asia reka dutegereze igisibo kivemo ubundi bintu bize neza tuzaze tugire gutya tunasangira agacupa kajyanye na Fanta ubu ngo nagufata ngo nana amazi wanywa oya niyo mpamvu rero abantu bagomba kugendera kuri ritme yawe yaba citra yaba orange yaba iki yaba amazi ubu ni ukugenda nkawe kuko twagusuye ngo uri umusilamu njewe Ibrahim ubwo byaturutse Ibrahim erega ni igiswahili bisobanure ntago bivuze Ibrahim sonwe iki ni Ibrahim Abraham se ntago muzi nose kuki Ibrahim ari izindi ry'abasilamu oya Ibrahim na Abraham byose ni kimwe ako ni Ibrahim ni cyarabu ntago se ko muri Mombasa ari ari umwana wa Mombasa ari yo nuzi ari Swahili wari umutoto wa Mombasa utoto wa Mombasa pwani bwana so Asia wakoze cyane kudumanya asante sana thank you very much mudwe subscribe comment like na share tujyana gatanu kuri gatanu we are out X Large TV